biryoshye ubuzima niyo mibonano mpuzabitsinire yampaye naho nyine bisanzwe bisohokera aho amazi asohokera so hazi Bonjour ou bonsoir selon l'occasion. Bonjour les amis, bonjour les frères et sœurs. Abantu mwese njuti zanje hirya no hino abari mu gihugu abari mu bihugu duturanye ndetse n'abari ku isi hose uhereye Burayi ukajya muri Amerika ukajya muri Canada, Australia hanyuma ukajya mu birwa hirya no hino ku isi hano hose ari umunyarwanda ubasha kumva runo rurimi umve ko ngusuhuje. Iyi ni ICAN TV, ni Ingara Creative Arts Network. Muratwihanganira tumaze iminsi tudafite ibiganiro byinshi bitewe n'uko nababwiye ko ndi muri gahunda zitandukanye. Ubu hano turimo turimuka, ntabwo mbibahisha murabizi ndabibabwira byose. Turimo turimuka, turimo turagenda. Urumva rero ibintu byo umuntu aba atwaye ku mutwe ntabwo biba byoroshye na gatoya ahubwo burya naho turakomeye kwimuka buri mezi angahe ni ukuvuga ngo ni ikibazo gikomeye kuko uko wimuka niko ibintu bimeneka abantu mwigeze kwimuka murabizi niko ibintu bimeneka niko ibintu bitakara niko gahunda nyine zigenda ziba ibibazo ariko turakomeza tukihangana nyine tukavuga ngo uko nguko niko twayisanze kandi nta kundi twabigira buriya tugiye kuvuga ku kintu kijyanye na detoxification cyangwa se gusukura mu mubiri nk'uko umuntu akenera koga buri mu gitondo urabyuka ugakaraba ukisiga ukumva ko ugize ariko hari ikintu utajya wibuka gusukura ni imbere mu mubiri uhoza gute ntabwo wabona uburoso ugishyira mu mitsi ngo ukube amakolesterol aba yaragiye ajyamo n'izo bita radicolibre uzivanemo ahubwo kugira ngo ukore detoxification ukoresha n'ubundi ibyo urya kuko n'ubundi imyanda tugira mu mubiri iba yaturutse ku byo twariye twariye ibintu birimo amavuta menshi twariye ibintu birimo isukari nyinshi twafashe ibintu birimo ibituma nyine umubiri ushobora kugenda unanirwa hanyuma urebye nibyo bintu bibiri bikomeye bikunda kwanduza umubiri ni amasukari n'amavuta noneho hakikubitiraho kutagira activite fizike cyangwa se imyitozo ngororamubiri yaba mikeya ugasanga ahantu hose vene zagiye ziziba tugiye rero kubereka akantu tujya dukoresha cyangwa se akantu nyine nabateguriye karimo ibintu bigera muri bitanu nababwiye ko njyewe nize ibintu bijyanye no kuvanga ibirungo kuvanga ukurikije icyo ukeneye bitewe n'icyo ukeneye gukora wavanga ute ibirungo ku muntu ufite ikibazo cyo gutera akabariro akarangiza vuba wavanga ute ibirungo ku muntu ufite ikibazo cyo gutera akabariro agatinda kurangiza kuko nabo barahari abitwa ibihasha wavanga ute ibirungo ku muntu ugira ubushake bwinshi kandi ntamufasha wenda afite n'urugero wavanga ute ibirungo ku mugore wumagara urwo ni urundi rugero wavanga ute ibirungo ku wundi muntu ugira ubushake bwinshi ugasanga hari nk'abantu baba bafite indwara bita addiction sexuelle ugasanga agira ububobere bwinshi ari umugore yanakwicara kwa kundi muri salo baba barimo kumukorera inzara cyangwa imisatsi akahava yahatoheje ni ikibazo kuko ntabwo ugomba kugira ubushake bw'umurengera butuma abantu bashobora kukota ibintu biri aphrodisiac rero nabyo aphrodisiac anaphrodisiac byose tuba tugiye tubifite turagufasha nyine iyo utugannye ni ukuvuga ngo ni kuri 078-835-067 turavugana cyangwa se ukandika kuri WhatsApp ubwo nyine ukabasha kutugeraho mu buryo bworoshye tukaganira hano
twabateguriye ni jus ariko ntabwo ari jus nkuko umuntu afata imbuto runaka agakora jus akanywa akumva nta kintu bivuze akumva ntibisanzwe ni ukuvuga ngo ni jus ariko ni n'umuti tugiye kureba ibi yigize ikintu cya mbere kiyigize nababwiye ko ni ibintu bitanu ubundi njyewe specialite yanjye iri mu cyo bita 5-in-1 5-in-1 ni iki ni ukuvuga ngo ni ibintu bitanu ufatanya kandi iyo gatanu ubwayo ifite icyo ivuze ni ibintu bitanu ufatanya ku mpamvu runaka akaba ari byo ufata ntufate ibindi ntufate ibindi ntufate ibindi bitewe n'ibyo ari byo ukabifata ibyo bintu uko ari bitanu wabifata ukabuzi neza ko icyo ugambiriye uri bukigereho udaciye hirya cyangwa hino ibyo bintu bitanu tugiye kuvanga ni iki ni inanasi hakabamo tangawizi cyangwa se gingembre ginger hakabamo romarin icyo ni cyo cya gatatu icya kane ni citronelle cyangwa se mucyayicyayi abandi bayita mu cyongereza yitwa lemon grass hanyuma icya nyuma cya gatanu ni beterave ni ibintu bitanu ni inanasi ni tangawizi ni romarin ni citronelle cyangwa se mucyayicyayi na beterave ibyo bintu uko ari bitanu buri cyose gifite icyo kimara ku mubiri wacu ariko ikintu kimwe usanga gifite imimaro nk'ijana narebye rero ndavuga ngo ndafatamo utuntu duto utuntu dukomeye kurusha utundi ngenda ntutoranya ndadufite hano ubundi inanasi buriya igwiriyemo amavitamine menshi ariko cyane cyane yitwa vitamine C iyi vitamine C rero ikintu ifasha n'ahandi hose uzayisanga no mu zindi mbuto uzayisangamo ni antivirale kuvuga ngo murabizi yuko hirya no hino tuzengurutswe n'amavirusi ni ukuvuga ngo inanasi ni ikintu cya mbere gikomeye cyane ku bijyanye no kuba ari antivirale ni ukuvuga ko ikintu ikora mu buzima niba ari antivirale ni ukuvuga ngo irwanya virusi izo arizo zose ni ukuvuga ngo niba irwanya virusi ni na immuno stimulante iyo vitamine C nyine immuno stimulante bisobanuye kuzamura cyangwa se kubustinga ubudahangarwa immune booster mu cyongereza ahandi naho ni antibacterienne ikanaba anti-inflammatoire mu mubiri wacu buriya haberamo ibintu bihambaye niba nabivuga gute haberamo ibintu bigiye bitangaza ku buryo wisanga nyine mu mubiri ubundi umubiri ubwawo ni uruganda iyo abarundi bavuga ngo ibirwanisho ruho nyanganda ni ukuvuga ngo inganda ubundi twebwe ubwacu turi inganda ibyo ngibyo tuzagenda tubisobanura tugenda tureba ukuntu turi inganda hanyuma iyi vitamine C ifasha cyane mu byo bita agression extérieure ni ukuvuga ngo ibintu bishobora kudutera biturutse hanze yacu inanasi irebaho ikindi tugezeho rero ni gingembre ni ginger ni ubwayo ni aphrodisiac ababizi neza bazi ko ni ukuvuga ngo ginger tuyongera mu miti tuba tugomba gukorera abantu ubushake bwabo bwagabanutse muri iyi minsi ku mbuga nkoranyambaga hari abantu bakunda kuvuga ngo rero ngo turwango duhanganye n'icyorezo ngo maze ngo abantu ukabona ngo mu gihe duhanganye n'icyorezo n'undi we ngo arimo araza avuga ngo imiti ngo yo kuboneza ngo imiti ngo yo gutera akabariro nta makuru rero uba ufite kuko icyorezo niyo waba kitagufashe ikintu cya mbere kigukoraho ni ukugubuza gukora imibonano mpuzabitsina ubwo rero ni ukuvuga ngo wowe kuri wowe ntabwo uramenya yuko imibonano mpuzabitsina ari besoin primaire kandi akaba ari n'ikibazo gikomeye cyane aho abantu bumva yuko imibonano mpuzabitsina ari ikintu gishobora kubaho cyangwa ntikibeho urumva bizarangira urimo kumva ko abavuga ibijyanye no gutera akabariro nta mwanya bakagombye guhabwa igihe duhanganye n'icyorezo ntabwo ariko bimeze ahubwo ni ukuvuga ngo plus abantu baba anxieux plus abantu bagira stress plus abantu bagira depression bakadeprima
nukufa ngo cya cyorezo gishobora no kugufata mu buryo bworoshye nukuvuga rero ngo mu bindi bintu byinshi byagufasha kudafatwa n'icyorezo nukwishima nukunezerwa nukuryoshya ubuzima kandi mu biryoshya ubuzima niyo mibonano mpuzabitsina irimo yampaye ubwo twajya kure rero iyi mu mvugo iri scientifique bayita Zingiber officinal ikaba mu by'ukuri ifasha mu bijyanye no kugomigogora nyuma y'icyo kintu cyo kuba ari aphrodisiac ni aphrodisiac puissant ifasha nyine mu kongera imbaraga mu gutera akabariro nina aliye nziza cyane ku bijyanye na digestion cyangwa se mu bijyanye no kugogora ibyo tuba twariye kubera iki kubera ko izi iyo igeze mu nda yacu buriya ngo habamo ibimera niba umuntu yabyita ibimera icyo bita flora intestinale flora ubundi bisobanura ibimera ni ukuvuga ngo ni amabakteri friendly bacteria n'ibindi bintu bya gastrique n'ibiki byose ibintu biba mu mubiri wacu biba bigomba gufatanyiriza hamwe kugira ngo ijya gukora rikoreke iyi gingembre iyo ibigezemo irabifasha neza ikabitunganya ku buryo gingembre nicyo kintu gifasha mu kugogora ibinure tuba twariye aide à digérer les graisses mu gihe ibindi bintu byose dushobora kurya bishobora kugogoreka mu buryo bworoshye ibinure muzi ko biba biremereye muzi ko biba bigoramye ni ukuvuga ngo gingembre iyo yongeye mu byo wariye cyangwa mu byo wanyweye iyo ifasha mu kugabanya mu kudigera za graisse kudigera nyine ibinure tugeze kuri romare rero yo ni agahebuzo niba navuga yuko ari igitangaza imana yashyize kuri ino si ni ukuvuga ngo murabizi ko ibintu tuba twanyoye biragenda nyine bikatujya mu mubiri ariko biba bishaka ngo nibimara kuhira umubiri bigatuma umubiri wacu usa neza umubiri wacu ukaba irigenye ukaba ahoze biba bisaba yuko bya bintu umuntu aza kugira ibisohoka romare rero mu bintu bya mbere ifasha ni ugutuma tubasha gusohora imyanda iturimo igasohokana n'amazi elimination de l'eau par les reins hanyuma ikindi nyine ni ukuvuga ngo sa stimule l'excretion urinaire ibyo ngibyo rero mu ijambo rimwe babyita diuretique ni ukuvuga ngo ikintu kiri diuretique ni ikiba kibasha gufasha umubiri gusohora imyanda binyuze mu nzira y'impyiko n'uruhago naho nyine bisanzwe bisohokera aho amazi asohokera so hasi ibi ngibi tubikesha urubuga rwitwa futurascience.com tugeze kuri sitoronere ni mu cyayicyayi ubwayo ni nziza cyane mu kurwanya indwara zibasira impyiko kubera iki kubera ko impyiko arizo zitunganya ibyo twanyoye zikunda kuba zirimo amabakteri menshi kandi atari meza ku buzima bwacu ubwo rero sitoronere mu bintu bya mbere ifasha ni uko ari bactericide ni ukuvuga ngo nta bakteri ishobora guhagarara mu nzira y'ahanyuze sitoronere ubwayo ikaba ari anti inflammatoire ikaba ari hypotensive ni ukuvuga ngo igabanya umuvuduko hypertension ni hypotensive kuko igabanya wa muvuduko washatse kuba muremure hyper noneho ikayigira hypo ikamanura hasi hypotensive hanyuma irwanya umuriro pardon iringaniza ubushyuhe mu mubiri ubundi bayita chimbopogon citratus ikaba ubwayo yongera ibitotsi ikagabanya stress ikagabanya no kwiheba anxiety babantu baba bafite ibibazo bituma biheba muri iyi minsi kwiheba kwariyongereye uratekereza ejo hazaza ukumva haragusize ukareba naho uri uyu munsi ukabona ntabwo uhari ukabona ibintu byose birimo biragucika ubireba ni ukuvuga ngo mu bintu byinshi bizagufasha ntuzibagirwe gufata kuri sitoronere cyangwa se nyine mu cyayicyayi lemon grass mu cyongereza iyi ngiyi rero ni nziza cyane iyo uyikoresha igabanya uburibwe bw'amenyo ikagabanya icyitwa acne ni bya biheri byo mu maso bikunda gufata abakiri batoya
mabuba ingimbi hanyuma abantu bafite ikibazo cy'amaselulite mwongeremo citronelle mu bintu mujya muri tisane zanyu mwongeremo citronelle hanyuma citronelle udafite ikibazo cya organisme iki ngiki tuzakigarukaho ifasha cyane cyane mu kugabanya ibinure cyane cyane ibinure byo kunda bityo nyine ikagabanya umubyibuho ukabije le surpoids cyangwa se obesité ni ikintu kirimo kwibasira cyane abantu abatuye isi ku buryo ubwo mperuka kureba imibare yari hejuru nabo nyibuka neza ariko imibare y'abantu bagenda bibasirwa n'umubyibuho ukabije bigaragara ko yiyongereye Dusoreza kuri beterave rero niyo dusorezaho beterave iyi ngiyi uzabibonera ku ibara ryayo ni umutuku uriya mutuku wayo uyihesha kuba aliye nziza ya cellule du sang cyangwa se uturemangingo fatizo ingirabuzima fatizo ziba mu maraso ziba zifashwe neza iyo ubashije gukoresha beterave ukayongera mu byo ukoresha Beterave rero kuri uyibona nyine inatukura n'iki mu bintu bya mbere ifasha umubiri ni ukongera icyo bita oxygène mu maraso kongera oxygène mu maraso ni ubisobanuye iki ni uvuga ngo uyu mwuka duhumeka mwiza utuma nyine dukomeza kubaho ariyo oxygène itandukanye na gaz carbonique ni ukuvuga ngo ibikora gute rero beterave ikintu ifasha ituma za calcium tuba dufite mu mubiri zitari organic zitari nziza irazisohora irazisohora ni ukuvuga ngo ntabwo wakora detox detox iyi ngiyi twakoze ubundi bayita detox ntabwo wakora detox itarimo beterave ntabwo yaba yuzuye biba bisaba ko wongeramo beterave kugira ngo ubashe gusohora izi calcium non organic apport en oxygène et dissolu les calcium non organic icyanyuma rero kuri beterave nuko ari anti hypertension ku bantu bagira umuvuduko nyine w'amaraso uri hejuru umuvuduko w'amaraso hypertension hanyuma nyine ikaba detoxifiant ikaba anti cancer impamvu ari anti cancer niki nuko kanseri ituruka ku ngirabuzima fatizo ziba ziri mu mubiri wacu zigira gutya zikavangirwa zigatangira gukora icyari ukuturinda zigatangira swat kubora zigatangira kuboza izindi zigatangira gucanganyikirwa ntizibashe gukorana ngo zigire ngo zikorane nyine zitugirire neza zikorane n'izindi kuko umubiri wacu ubwawo ugizwe n'ingirabuzima fatizo nyinshi ari byo cells cyangwa se cellules izo cellules rero zifatanyiriza hamwe zikagenda zihererekanya amakuru zigira gute zituma dukomeza kugira ubuzima bwiza hari igihe kigera rero kubera ibintu byinshi bitandukanye biba biturimo cyane cyane kitwa cholesterol ni ukuvuga ngo ni ubwoko bw'ibinure habizitwa LDL na HDL izo ngizo rero zishobora kugira gutya ugasanga hari ingirabuzima fatizo imwe yananiwe kumvikana n'izindi nibwite ijya hariya nibwite itangira gukora ibitandukanye no gufasha umubiri kumererwa neza ibyo ngibyo iyo factor cyangwa se icyo gikorwa kiba kibayeho kiyongera buzima fatizo yikuye mu zindi igatangira gukora ibitandukanye n'iby'izindi zirimo gukora beterave isohora pubeli nicyo beterave imaze beterave isohora gasiya inje tok urumva rero ko beterave ni ikintu cyiza cyane hano rero njyewe ngiye kuva mu rugo ikintu ngiye gukora ngiye kunywa kuri beterave yes turabashimiye cyane mwese mwakurikiye kino kiganiro ngiye kuba mfata kuri kano kaju kugira ngo mpaguruke ngende mwakoze cyane kudukurikira mukore subscribe mukore share mukore like muduhe commentaire mutubwire uko mwabibonye hanyuma tuzongere ku wundi munsi ukurikiraho ciao ciao iyi ngiyi ni ICAM TV hano nyine hano mba mvanzemo kakambuca kakande twigeze kubabwira umanuke hasi kuri no cano urayisangamo kambuca cyangwa se tede kagazuka harimo
arimo inanasi nkuko wazibonye zikatakase dutoya, harimo tangawizi mu cyayi cyayi na romare, mukanya turongeramo beterave bite biba umutuku. Ingiki ni igisasu ku ndwara, nta yaguhagarara imbere. Ibe yayindi y'ubuhumekero, ibe yayindi zibye imitsi y'amaraso, bibe bya bindi biza byidumbukiza ngo ugatangira gutengurwa. Reka da, ahangaha tuba turimo gukora umuti. Urabona ko ariko ubwo ni ibintu bingahera, kimwe bibiri bitatu bine bitanu, iyi nayo ni 5 in 1, nuko twakoresheje ibintu bitari amafu, ariko nayo ni 5 in 1. Inanasi isanzwe izwiho kuba antioxidant nziza cyane, ituma nta migezi ishobora kuguhagarara mu mubiri. Romare ni uko, mucayicayi ni uko. Mucayicayi ni nziza cyane ku burwayi bw'impyiko. Hanyuma tangawizi yo musanzwe muyizi kukongera imbaraga mu mubiri, umuntu wari wananiwe, umuntu utangiye kugira cya kibazo cyo gutangira gusaza, kugenda wumva uturemangingo twawe tugenda dusaza, tangawizi aba ari umuti. Tangawizi, inanasi, mucayicayi, romare, mu kanya turaje dushyiremo na beterave. Urabona ko nyine hano byatangiye gutogota. Ikintu tugiye gukora rero ni iki, tugiye kongeramo beterave. Beterave ijyamo nyuma kugira ngo itatogota cyane, igashiramo uriya mutuku wayo tuba dushaka. Ntago mbizi neza, ariko ntekereza ko uko umutuku wayo ushiramo ariko n'intungamubiri nyine ubwo ziba zishizeho, niko mbitekereza. Rero biba byiza ko ureka ibintu bya mbere bigatogota, hanyuma ukongeramo beterave. Ngiye kuvangisha ikanya, ndabona ariyo mbona hafi. Nta gushyiramo isukari, keretse ba bantu baba badafite ibibazo by'umubyibuho ukabije bo bayongeramo, hano niho bahita bayongereramo. Ariko iyo ufite ikibazo ushaka gukemura ikibazo cy'umubyibuho, cyangwa se niyo waba utari bugikemure, nk'uko wenda hashobora kuba hari izindi mpamvu, ariko ntunacyongere. Urabona ko hano birimo biragenda bifata nyine byabara. Ikintu ukora rero, nta mpamvu yo kugumya kugira. Beterave yarironze neza, nta mpamvu yo kugumya gucanira, kuko ubwo ukomeje gucanira waba urimo kumaramo intungamubiri zose muri biriya byatsi, ibyiza uhita uzima. Hanyuma ugapfundikira kugira ngo bize kuba buriya ziriya beterave ziragumya ziyengereremo muri ariya mazi, zigenda zivamo nyine umutobe wazo ugenda wikwizakwiza mu mazi. Kirabura icyo dukoze ni ukuvuga ngo tugiye gutegereza nyine habeho gushonga kwa biriya byatsi byose bishongera muri ariya mazi. Turongera kubereka ari uko tugiye kuyinywa. Kaze cyane kuri mwese, tubafashe namwe. Niba mushaka namwe ko tusangira, ni karibu. Eh.